Ni impano itanditswe muri Bibiliya ni impano kugeza ubu igaragara mu bwoko bumwe ku isi ari bwo bwoko bw'abanyamurenge ubwoko benshi bavuga ko bwatoranijwe n'Imana bakabivuga bashingiye ku mibereho y'ubwo bwoko aho benshi muri bo bakura bubaha Imana iyo mpano ikaba ikunze kugaragara mu materaniro yabo yo habaye umunezero iyo mpano ikaba ari yo mpano bita kwandika mandiko ese iyi mpano yatangiye ryari ese yabiva ku Mana koko Ini kwetu Talanta TV muri kumwe na Claude Mbananayo. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amagana icyenda na mirongo itandatu na rimwe hamanutse uburyo bwo kuganira n'Imana byitwa amandiko bivuze kuzuye imbaraga afata urupapuro akandika ibintu bidasomeka mu buryo busanzwe kuko usanga bimeze nk'iby'abana biga kwandika iyo bimaze kwandikwa habaho aba bafite impano zo kubisoma bagera igihe rero bakabisoma bakavuga ibyanditswemo akenshi usanga ari ubuhanuzi n'amabanga y'Imana ishaka kubwira abantu bayo kuko tubisanga mu gitabo cya Danieli ibice bitanu umurongo wa gatanu mwitorero ry'umurenge byafashe igihe kitari gito kugira ngo abayobozi b'amatorero bemere ko ari bitangwa n'Imana habayeho kuyagerageza ndetse no kubigenzura mu buryo buhagije nyuma nibwo baje kwemera ko ari mwe mu nzira Imana ivuganiramo n'ubwoko bwayo Devera Pasteur Murondanyi Sida asobanura ko mu mwaka w'igihumbi kimwe amagana icyenda na mirongo itandatu na gatatu barahitwa Gakenke abantu bari baranditse amakaya agera kuri 250 y'amandiko bari mu giterane babishira abapasiteri babo aribo Yunusi Rupembwe Isake Karamudoga na Yohana Nyabuhuga babigenzuye bashingiye ku ijambo ry'Imana barabyemera bimaze kwemerwa bafata icumweru cyose baje mu butayu kuyasengera arasobanurwa yose Icyo gihe Imana ibabwiriramo amabanga menshi cyane icyo nico gihe Imana yababwiye amakuru y'intambara ya Murere yari giye kuza igasenya gace kose bari batuyemo inababwira uko bazagaruka ndetse n'abazayigwamo Devera Pasteur Murondanyi Sida avuga ko hari abashatse kwigana ayo mandiko badafite umwuka ese byaba byarabagendeye bite Muri uko kugenzura amandiko hari ingero nyinshi zemeza ko hari ubwo abashakaga kubigenzura biyandikiraga ibisa n'ibyo batuzuye umwuka wera bikavangwa n'amandiko nyayo byagera ku bayasobanura udupapuro twanditswe mu buryo busanzwe bakadukuramo Revera Pasteur Kamushoshi yemeza ko ubwe yiboneye umugabo washatse kubigerageza yandikaga papuro kamwe agashira mu zindi nyinshi zari zimaze kwandikwa batangiye kuyasoma bahita babitahura aho gapapuro bagakura ramo ibi bikaba byagiye bigaragara ahantu henshi kandi abantu benshi batandukanye barabyemeza Pasteur Munyakazi Sefania yemeza ko amandiko ari ubuhanuzi nyabwo kubera ko akenshi Imana inyuza amabanga yayo akomeye muri ayo mandiko nubwo babirebesha amaso asanzwe babona ntaco bivuze kuri we ngo akenshi iyo abantu basengera icyifuzo runaka cyangwa ikibazo icyo ari cyo cyose cyangwa iyo basengera umurwayi hari igihe Imana itanga amandiko noneho bayasoma Imana ikabaha gahunda y'ibyo bagomba gukora kugira ngo ikibazo gikemuke Iyi ni kwetu Talanta TV muracari kumwe na Claude Mbananayo. Pasteur Bicinoni Nyiringoma yemeza ko bwa mbere banditse amandiko bari bakiri mu itorero rya Katolika bari bavuye mu rugendo rw'ivugabutumwa ahitwa mu Rubemba mu gace ka Minembwe ariko ngo bamaze kuyandika babura uwasobanura muri bo barayabika. Habaye mu ijoro Bicinoni aryamye abona umuntu aza amubwira ko muri bo nta ushobora gusoma ayo mandiko ngo kubera ko batarabatizwa mu mazi menshi ariko amusaba gusanga abagabo babiri uwitwa Saruhembe Lameki na Nkubana bari batuye ahitwa ku Kabingo ngo akabashira ayo mandiko bakayasobanura bukeye yarayabashiriye barayasobanura yose Muri yo ngo havugwamo amabanga menshi ajyanye n'imihamagaro yabo ndetse n'ibindi bitandukanye. Ikindi cyemeza ko amandiko ari impano y'Imana ikomeye nuko abantu benshi bagiye buzura imbaraga ahantu hatandukanye no mu bihe bitandukanye bakaba bafata ikara rya kumuriro akaba ari ryo bandikisha amandiko ariko ntibashe. Aha ingero ni nyinshi cyane ubundi kandi hari igihe abantu bashoboraga kwandika amandiko bakayabika bahura n'abandi basenga bagahita bayabona kandi batayaberetse Iyi ni kwetu Talanta TV mwari kumwe na Claude Mbananayo naho ubutaha